safe rero twinjire mu rugendo rwe president w'ikipe Rayon Sports n'ubuyobozi bwa Rayon Sports bagiranye amasezerano na ikipe ya Casablanca yo mu gihugu cya Maroc twabidetaye tuvuga ibikubiye muri contrat president w'ikipe Rayon Sports akiriyo ndanabyibuka ko ari natwe twatangaje inkuru ya mbere ko president Rayon Sports yuriye timi kirere yibereye muri Maroc tunanakora na follow up kugira ngo tubashe kumenya ibikubiye mu masezerano twaje gusanga mu bikubiye mu masezerano hari harimo rwumvikane ko ekipe ya Rayon Sports izagifata abana kohereza abana bayo bafite impano muri academy yo muri Maroc byanabangombwa Raja igatiza Rayon Sports bamwe mu bakinnyi kazongo ngira ngo twarabivuze twari twavuze ko bazabatiza abakinnyi batatu b'intwaro Rayon Sports mu biganiro bagiranye babemerera abakinnyi babiri muri abo bakinnyi rero harimo uyu musore bita Youssef Rabi Youssef Rabi mama we numu portugais papa we numu espanyol iburya se Maroc sagahure nayo Maroc ni ibisekuru ngo harimo igisekuru kuri papa we niba atari mama we umwe muri bo harimo igisekuru ariko ubu tuvugana papa w'umuntu bita Youssef yibera muri Espagne mama we akaba muri Portugal nuvuga ngo Youssef yazaga muri Maroc akajya gusura mama we muri Portugal akajya no gusura papa we muri Espagne ubwo turimo turababwira Youssef kugira ngo abantu babanze ubwo muri Maroc nuko uza gusura basekuru basekuru n'abandi batandukanye ariko hari igihe famiye yahuriraga baje nko mu minsi mikuru n'ibindi bitandukanye uyu Youssef turimo turababwira Youssef akunda kuba igihe kirekire akimaze mu gihugu cya Espagne ari muri academy n'umunyaburayi academy yabagamo bakinaga icyo bita mini foot ubwo ni gukinira mu masare mu masare kazo ari amasare nka Maison de Jeune niho njya mbibona kandi cyo misagara niho nabibonaga donc na iranze igeze kwikina njya mu Budage iranze igeze kujya mu Budage ari nabyo bimujyanye ajyanye na ajyanwe na Esperance ya Senga donasiye akiri mutoya iranze igeze kujyajyana n'abandi bakinyi banga ari batandatu bajyanaga bakinyi batandatu babahungu n'abakinyi batandatu babakobwa bakajya gukina ibikombe bakagaruka so Youssef rero yakuriye maho ngaho akurira maho ngaho muri iyo menifuta ariko akorera mu tudeme tware mu gihugu cya Espagne aka Valence yagezeyo aka Atletico Bilbao yagezeyo amwe mu makipe atandukanye aza nono murebye bareba impano afite bareba no mubira afite basanga umubiri we ni umubiri w'umukinnyi muto ushobora kuba yatanga umusaruro cyane muri minifu turabizi ko ajyaho ibikombe by'isi yaba na mondiale buri ikipe y'igihugu ya Maroc ikinira muri minifu n'umukinnyi wa ikipe nasionale muri minifu ayo ibyo bikombe bibera muri sare uyu musore bita Youssef abantu bari kureba kuri highlight bakomeze barizirebe ariya Madrid urubona afite kazu niho yayigiye yo muri espace ntoya yo muri espace ntoya niyo mpamvu ubona Youssef atapfa kugucengera kure donc agucengera mwegeranye muhagaranye mukude umubiri muwegeranye gutyo umuhuje umubiri aragucenga kubera ko bakeneraga muri turiya muri ariya masare uyu musore rero Youssef kera kabaye umutoza wa Raja Casablanca aza gutera intambwe kazungu yikoza muri Espagne ajya kuvisita abana baba b'abanyamaroke bakinayo n'abandi batandukanye ndavuga umutoza kuko nawe yari assista muri ekipe y'igihugu ya Maroc ajya kureba abana bazaza gukinira igikombe cy'isi na mondial n'ibindi igikombe cy'isi na Eropa na Coupe d'Afrique bakiri batoya bari Burayi ibihugu bya Afrika byinshi byahombye abana bato cyane bakabaye bakoresha agezeyo areba impano uyu muhungu bita Youssef afite abona ntisanzwe ahita amubwira ngo birashoboka ko wava muri ibi ngibi ukaza mu kibuga kinini tukagutwara ukaba waba umukinnyi noneho ku rwego rwiza umwana ati nta kibazo nge ndi tayari kuko ari kere mutoya cyane ati ndi tayari ariko ndabanza mbiganiriza ababyeyi banjye ubwo imintu ndi kubabwira ntabwo naganiriye na Youssef ariko tuba dufite abantu aganira nabo rimwe na rimwe tuba mutuma hatabizi bakaganira nawe atabizi akabaha amakuru kugira ngo tubashe kumenya inkuru yuzuye amakuru afatika ibi nawe arabizi hanyuma Youssef arababwira ati ngenda cyari muto ariko ndabanza ngane n'ababyeyi banjye aganira n'ababyeyi be kazu baramubwira bati nta kibazo niba wajya gukina hariya papa aramubwira ati nta kibazo niba wajya muri Raja ni ikipe nziza ibaye muri condition nziza uraba ahantu ushaka urabona buri kimwe cyose bizagenda n'urwego rw'imikinire hanyuma Youssef aremera bamuvana muri Espagne amaze imyaka 16 ahita aza muri Maroc muri Maroc yarahamaze imyaka 2 n'igice isaga 3 akina muri Raja modonke muri equipe B yakina muri equipe nto y'abana rimwe na rimwe bakamukoresha muri equipe nkuru bakamutira kwa kundi ushobora guhamagara equipe ya kabiri nkuko kwa bani seti nkuko kwa bakinyi batandukanye turimo tuvuga muri equipe APR hanyuma
uyu musore bita Yosef ahageze babona afite impano idasanzwe babona no mukinyo ku rwego rudasanzwe babona kuri Baron Yatari bakajya bamufatanya ngo abantu barebe nko kuri iyi match ya Kiyovu amwe mu mayeri ndetse n'uburyo agenda kina n'uburyo budasanzwe iyo agucenga mu buryo buri fasire cyane buri fasire yacenze umudefanseri wa gorira ku rwego rutaba akora ibintu bita umundi muntu adatekereza akora ibintu adatekereza ariko nimuza kureba highlights za Brazil mukareba highlights za makipe atandukanye bakinira mu masare uraza gusanga bafite mu tutukarite so hanyuma rero ku uyu musore nihuse cyane tugiye bageze mu gihugu cya Maroc Kazungu umutoza aramwikundira cyane aramubwira ngo wa musore we birashoboka ko twatangira kugutiza mu makipe amwe namwe kugira ngo uzamure urwego cyane ko tubona ko ufite impano iyo kudakina hano ku mugabane wa Afrika Yosef ati ngiyewe ndi dakoro nta kibazo kirimo bumvikana ahantu waje ukakina ukabanzamo none ukazagaruka warabaye macumu warabaye rwose uri inyenyeri ku buryo muri equipe nationale ya Maroc tuzagukenera cyari mutoya umwana ati nta kibazo urabona ko Yosef ni uzanamurebe muri diwere Kazungu ntajyamo haje mu mbaraga ntazo n'ikindi uzanarebe ntashaka kwirukanka ahantu sa metre ntashobora kwirukanka ne yagumana wirukanka kubera iyo mpamvu gukinira ahantu hatoya aracenza araguhaye uramushubije aha buriya no mu myitozo ngo yaraja hari imyitozo bamukoresha gitandukanye n'iyabandi bijyanye nuko atarabimenyereye bijyanye nuko ari umunyaburayi ariko kubera ko Maroc bahana imbibi n'ibi bihugu byo kumugabane w'uburayi hagati harimo inyanja ubuzima kondisiyo babayemo ni nkizo ziburayi Kazungu n'ubundi buryo barya biryo banywa birabihugu bine n'uburyo biryo barya nibyo banywa Maroc na Spain Misiri Tunisia Algeria bafite ubuzima bwabo nk'ubwiburayi bafite ubuzima nk'ubwiburayi babantu barabona igitego atsinze mu kuruboro rya gitsinze no munyaburayi utibona mukude bararaye imanu yacenze umuntu bitangira imana azanye ngira imana gutya agaruye Barodeze mpoto Kazungu kuko mu mutwe arabizi ko muzamu yamaze gufunga premier poto hari ariko kubera ubwenge bwinshi afite mu mutwe bw'abanyaburayi umupira ahita uzamura awutereka Deze mpoto ngira ngo abantu barebera kuri YouTube channel kandi mukanya gato mu masegonda abakinnyi bacu benshi baratinda onana yamuhaye rimwe mukude ubirebe uratinda bigatuma atera nabyo urakoze cyane none mu myitozo muri Maroc rero icyo nari ngiye gukomoza umutoza agiye amugira inama yaramubwiye ngo ufite umupira mwinshi wo muri sare ariko uyu mupira kugira ngo utange umusaruro iga noneho no gukina n'abandi nibyo gerageza kudribla ariko none ugerageze kurasha baro yirekure donc barigere no kubandi uruhuke na uhumeke neza kugira ngo urekupere bituma bana kuvunera bana kuvuna kubera imbaraga zawe nabyo ni ibindi bibazo uyu mwana ati nta kibazo atangira kubyiga baravuganya ko kuri imyitozo rimwe na rimwe agakinishwa muri match amikare muri championnat samtema kazamuha buri minota nk'ibiri cyangwa iminota itatu ya indi ya temporisation iyo minota ya nyuma uyu musore rero uburyo yarabayeho muri Raja bimwe mu bintu taruzi kuri we Kazungu ahembwa ku mwaka aba basore bato bahembwa ku mwaka donc bayaguhera rimwe bakugenera mwumvikana amafaranga y'umwaka bakayashyira kuri konti yawe ariko hari amafaranga ube wemerewe gukuraho nayo utemere gukuraho cyane ababyeyi bagakurikirana ababyeyi bagakora bagakurikirana uburyo ukoresha amafaranga mu kode management yawe ntabwo ari gufata amafaranga yose bino by'iwacu kuri konti ngo yakuye ngo muhadiri hawe 15 azihabwa ku wa gatanu ku wa gatandatu ni mugoroba yarazividuye zose bitewe n'icyo wenda ashaka kugura birashoboka ko niba ashaka kugura inzu se hari nibyo ibyo uvuga nibyo Kazungu ibyo uvuga nibyo aba bakinnyi rero kubera ko bari mu biganza by'ababyeyi ntabwo biba byemewe buriya icyo abantu ntabwo bari bakize Yosef buriya afite kontra afite amafaranga y'umwaka ni nayo akoresha iyo wayakoresheje nabi hari ibyo ugomba gutanga mu busobanuro ni nayo mpamvu abareyo babyibuka cyangwa se bamwe mu bakinnyi bareyo barabizi bagira usizi yafugiye live yerekana ahantu baraye yiberekana n'ibyo barimo kurya abyereka abantu bo muri Maroc aravuga ati murabona ahantu ndi ntabwo hameze neza niyo mpamvu rimwe na rimwe nzajya nkoresha amafaranga yanjye y'umurengera baramubwira bati no wewe woherejwe muri ekipe gukora akazi ntabwo wagiye kurya no kuryama icyo kimenye baganira ariko abibwira bamwe mu bakinnyi b'inshuti ze baganira hariya buriya agiramo abakinnyi b'inshuti ze si ngombwa ko tubavuga hano kuri microphone hanyuma uyu musore igiye kigeze nyuma y'uko Rayon Sports igiranye amasezerano na Raja Kazungu ubwo nababwiraga ubuzima bwe muri Raja uburyo yarabayeho nyuma yo kwemera ko azatizwa ntabwo yaraza hazatizwa hariho we yemeye ko yaraza ubuzima bwe kujyamo yo gutizwa voilà uyu musore rero aravuga ati ngiye ndi tayari aho mwabona mu ntiza nta kibazo baramubwira bati twabonye ikipe
Joseph ntazi Rayon Sport ntiyarayize kazungu ntiyarazi mu Rwanda. Joseph n'abamuruta n'abamuruta bamwe n'abamwe mukude usibye kujya kuri Wikipedia wa muganiye wa kazungu bagasoma bavukiye akahakurira utarerekeza muri ibice ya kugora kumubwira ngo yakubwira ngo Tanzania hameze hate mu Rwanda Kenya reka urumva dore wa muhungu wa kazo dukomeze ubone wa muhungu wawe ubone wa muhungu wawe warurimo umbwira mukanya umwe mukanya wambwiraga dore isabinyorereza urumva Uzo kuna nyandiki? Huko jendebje hendu. Dore hasu kuna yanditi reba kuko hasu kuna yanditi. Esi? Hasi. Hasi reba haera akanu yanditi. Ede wa muwe mkude. Nika akanu mkude kazungu ya baga ngu mukanya. Ngubi nubiraza kuba bala. Turaza kumabugira. Urumba turaza kukubugira. Anyuma ujumusare bita Yusefu Rabi. Niyarazi Rayon Sport. Niyarazi aho yerekeje. Bamu presence brand ya Rayon Sport twagiranye amasezerano nayo. Yakubiyemo ABCD kubatiza abakinnyi, kuzajya bazana abakinnyi nabo beza, tukabakora hano, tukaba twabohereza hanze n'ibindi bitandukanye. Niyo mpamvu nkawe Yusef tugiye kugutiza. Arabwo ati ngiye zakina. Ukaza mu rwego rwawe rw'imikinire, ukisanzura, ukamunyuhagije. Ukamunyuhagije. Kugira ngo uzagaruke nyine. Ndacyemera kandi koko ni amakosa menshi warayakosoye. Icyo ndacyemera nani kazuba. Ari Yusef agomba kumwungukira kuri Rayo, ari na Rayo igomba kumwungukira. Ubwo abantu bari kuri YouTube channel highlights uyu musore Max yajya akora gasanzwe. Uyu munsi yabonye atatu yamukura kuri Yusef. Cyane. Yasinze igitego cya Peri giturutse kuri Yusef. Urumva izo ni match ebyiri zikomeye. Uyu mwana yigaragarije. Match ya AS Kigali niwe wakoresheje penalty. Muri match amikare onana yatsinze Rayon Sport itsinda AS Kigali muri amikare ara matsio meshi yagiye akora kazi wadasanzwe uyu mwana ni umukinyi w'umumaro kugera ubu umukinyi w'ingenzi baramubwira bati rero baramubwira bati wa musore we uri tayari tugutize muri Rayon Sport ati nge nta kibazo niba ari ikipe bayo neza niba ari ikipe imeze neza nge nta inoti ntayijyamo uyu musore agerageza kubaza no gushaka amakuru y'iyi ikipe Rayon Sport asanga ni ikipe yageze mu matsinda